Hanyuma ndashaka noneho tubwire ku buzima bwawe. Uri umwana ukiri muto ariko navuga wanyuze mu buzima butoroshye cyangwa se ubuzima bugakaye. Nyine no kubivuga mu buryo amarangamutima yanjye ameze birangora cyane. Nyine mba nabuze amagambo mbivugamo. Yego ariko nyine nago nabayeho mu buzima bwiza. Hanyuma uratubwiye uti nari ngiye gusohora indirimbo umubyeyi ahita yitahira. Navuga ngo ese iyi saha mama niyo banje gupfa nyuma n'umubyeyi w'umupapa ese we ntago mwabanaga muri bwa bukene bwose byari bimeze bite hagati yawe yanyu nk'umuryango ndetse n'umubyeyi w'umugabo papa habanje gupfa mama yapfuye nakubwiye ko yapfuye mfite imyaka 8 papa rero yapfuye ejo bundi muri iyo myaka nyine ntago yatwitagaho nk'uko bikwiriye ariko nyine ndashima imana ko yapfuye yapfuye amaze kureba interview yanjye interview niyo ya mwa yatumye mbese ya mwa fexe niko navuga bigatuma wenda byamugiraho ingaruka kuko nange narayibonye yari interview ya marira ibabaje cyane nukubera iki wenda utekereza ko kuri uwo munsi akimara kwibona yahise yitahira hanyuma urambwiye uti yarabizi ndetse hari ijambo wakoresheje uti ntabwo yatwitagaho ese ni cyo kintu cyamuzaga kubitaho kandi no yari umubyeyi wanyu ndetse n'inshingano za buri mubyeyi ko yakita ku mwana we wabonaga biterwa n'iki akuze ntazi kwita umuntu mama yego mora ntazi kwita ntazi kuvugize na papa ku buryo nabaga ndi no ku ishuri nabona nk'umwana ari kumwe na se cyangwa na mama nakumva mwise mama ngahita njya ku ruhande nkarira kubera nyine agahinda ariko nyine nabakuru bawe yego hanyuma kuba papa wawe atarakureze ese wowe ntiwumvaga byibuze ari igihe kimwe nk'umwana wamubwira ijambo cyose ukamubwira agahinda ufite ku mutima ariko ukavuga uti nta kundi reka nicecekere nakubwiye ngo ajya gupfa nyine aho twari dutangiye nko kugirana ubushuti ukuntu ntago nyine niba ari urupfu rwamugendagamo ntago mbizi gusa nyine ndabyibuka umunsi hari umunsi umwe yigeze kumbwira ngo arankunda nyine mbura icyo musubiza kubera kumva nyine ntacyo mfite cyo kuvuga ariko nyine ihe jambo yakubwiye niyisa ujya wibuka ukarira nubwo mutari mubanye neza wenda cyane ko uravuze uti ajya kwitaba imana twasaga n'abatangiye noneho yirinze apfa utaramubwira ijambo ndagukunda komere ihangane no kuri birababaje ariko ihangana she ihangane sibyo kandi ukomere biteye agahinda kuba umwana yarira ndacyari mutoya ariko navuga ibi byose nibikomere abafite ababyeyi niyo yababana na mukase ariko ajye asubira inyuma yibuke byibuze abana bi komere ihangane nababajwe nyine no kuba yaragiye nayo musubije ariko nyine ntabwo byoroshye ihangane nakundi nyine imana irabizi kumukunda hanyuma hari ikintu wakomojeho washi uratubwira uti papa wanjye yapfuye amaze kureba ikiganiro cyanjye ese wenda nta mwanya yajyaga no kureba ibiganiro byawe cyane ariko uwo munsi apfa kuko amaze kureba ikiganiro cyawe wowe uba ubyumva gute bumva atari ikibazo bumva atari mbese atari agahinda nyine ndabyibuka umunsi yitaba imana nare twaragiye tugezeyo shangazi nyine bavukana nyina mbonye ararira cyane papa yapfuye amaze kureba ikiganiro cyanjye ntabwo mfite icyo nabivuga kirenze icyo hanyuma hari benshi bari butekereza ati se icyo kiganiro ubuhamya umwana yatanze wenda nti byabaye intandaro yuko bishobora kuba byarakomerekeje umubyeyi akibaza ukuntu umwana ari kuri social media ari kurira afite agahinda afite ibikomere wenda kiga yakavuga ati nkanjye w'umubyeyi kubera iki abo babana ntigeze mbitaho ni ndashimira cyane Emma
bose wa fine record yambereye umubyeyi ndashimira cyane ndimbati nawe nyine umunsi papa apfa twari turi kumwe yo Imana ishimi kubera iki iyo ndirimbo wayihimbye hari igihe rimwe na rimwe umuntu ahimba indirimbo bitewe n'ibyo ari gucamo cyangwa se n'ibikomere ari kugenda ahura nabyo cyane ko bajya bavuga ngo umuhanzi ahanga n'ubundi bintu agenda abona mu buzima bwa buri munsi cyangwa se ibintu biri kumuba ese hari ahantu bihuriye n'ubuzima bwawe iyo ndirimbo nayihimbye ndimo kugenda mu muhanda sinzi nyine ukuntu natekereje ubuzima bwanjye nari ndi ngenyine imvura irimo kugwa yego nyine numva indirimbo iraje gutyo nyine h'igitero kiri mu buzima bwanjye urazi kuturirimbiraho sibyo nta kibazo nyine numva ndeba nyine uburyo kinakuze ndi umwana w'imfubyi ariko nyine Imana ikambera umubyeyi nyine indirimbo izuko nguko nari ndushye ndemerewe ndi mu nzira z'inzitane n'agahinda mu mutima kari karandenze nareba hirya nareba hino nkabura uwa nabara Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho merereye mu mpande zose z'isi ndabasuje cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane nkuko namwe mudahwema kutugaragariza urukundo mbibonera muri comment zanyu umunsi ku wundi mbabwira ngo muri abagaciro kuri twe nawe utarakora subscribe n'umwanya mwiza ngo ukandiho ntacyo bitwaye turi kumwe rero n'umwana w'umukobwa mwiza muramubona ngo wambaye neza pe kambanze mubaze amazina ye nane mubaze ukameze umeze gute utubwire n'amazina yawe kugira ngo aba bantu bagukurikiye babe bakuzi murakoze yitwa mutijima sheri marugo ni Musanze tuvuka turi abana batanu yego ndo wa kane nkurikirwa na bucuru kwikirwa na bucuru meze neza yego nishye kintu gitumye kuri uyu munsi wumva meze neza muri wowe ndabona uri guseka urishimye biragaragara nyine kumeze neza ni ibintu morana nyine mara nishimye wambaye neza warubizi murakoze hanyuma urambwiye uti ndi umwana wa kane ese mu bandi bana muvukana n'umuntu ufite impano nk'iyawe ntago bo zigaragara cyane ko ufite umusaza wanjye uririmba yaririmbaga kera kuko twajyanaga kurepeta nyine agiye kurepeta niwe wanteye kuraje zo kuririmba aranacuranga piano ariko yabikoraga kera ubu ntago akibikora hanyuma se kuririmba we wabikuye kuri indi mbere yo kwenda tujya mu kiganiro nyirizina hari ukuntu uvuga uti no muri n'icyitegererezo cyanjye reka bari we muntu nakuraho mbese ino mpano nago muri famiye muri famiye nta wahari yego ni ukuvuga ni impano yawe ni impano yanjye burya urakazi mukendaza gusaba uturirimbireho gatoya kugira ngo twinjire muri mudu ukomeze wisekera gutyo nyine sibyo se yego hanyuma shi urambwiye uti ndi umwana wa kane mu bana batanu uyu munsi wenda ntago uriyo ku mpamvu z'ibibazo nyine bimwe na bimwe by'imiryango cyangwa se ibindi bitandukanye sibyo ndabona isi narakara ariko nta kibazo hanyuma ndashaka noneho tubwire ku buzima bwawe uri umwana ukiri muto ariko navuga wanyuze mu buzima butoroshye cyangwa se ubuzima bukakaye ntago kuba naje n'ahari uko ntabana n'umuryango wanjye ahubwo nyine naje kubera impamvu nyine z'aka kazi k'umuziki yego ariko nyine ntago nabayeho mu buzima bwiza nk'uko babivuze nabayeho ndi imfubyi na mama mbyara yitabye Imana afite imyaka 8 mpita njya kubana na tati wanjye mubyara
nyine nge nagize n'amahirwe mpita mbona n'ikigo cy'imfubyi nyine kimfata kugera nyuma nabwo icyo kigo cy'imfubyi kirahagarara mbana n'umuryango wanjye nyine tubaho mu buzima butoroshye ariko nyine tubaho kubera Imana rero papa nawe yitabye Imana ejo bundi kuko iyi ndirimbo ngiye kuronshingana indirimbo ya kabiri yapfuye turi kuyireba ngo tuyishyire hanze nyine bahita baduhamagara ngo yitabye Imana nyine tuba tubihagaritse ariko nyine turakomeye kuko nyine Imana ni se w'imfubyi ntacyo tuzaba hanyuma urambwiye uti hari ubuzima naciyemo nuwuhe buzima bwagushaririye cyane uracyari mutoya ndakeka ubwo buzima buciyemo nabwo uri munsi y'ino myaka yawe ikintu cyanshaririye nubwo nari mfite abantu bandera ni ukubaho ntabana n'umuryango wanjye ngo menye ngo niba babwiriwe nanjye ndabwirirwa niba baburaye nanjye ndaburara nyine nkabaho mbayeho neza ariko bo batabayeho neza kubera nyine nge nari mfite amahirwe n'abaga mu kigo cy'imfubyi kandi badufata neza rero nabayeho ndi umwana utishimye kubera kubaho nyine ntekereza umuryango wanjye cyane kurenza ibindi byose n'ibyo mbayemo hanyuma ndabona ntabwo mbese uri kutubwira neza utubwire wirekure cyangwa se tuganirize no kubera iki ntabwo mbizi gusa nyine bishoboke ko nshobora kuba ntagira amagambo menshi nyine no kubivuga mu buryo amarangamutima yanjye ameze birangora cyane nyine mba nabuze amagambo mbivugamo yego ariko nyine ntabwo nabayeho mu buzima bwiza hanyuma iratubwiye uti nari ngiye gusohora indirimbo umubyeyi ahita yitahira navuga ngo ese iyi saha mama niyo banje gupfa nyuma n'umubyeyi w'umupapa ese we ntabwo mwabanaga muri bwa bukene bwose byari bimeze bite hagati yawe yanyu nk'umuryango ndetse n'umubyeyi w'umugabo papa habanje gupfa mama yapfuye nakubwiye ko yapfuye mfite imyaka 8 papa rero yapfuye ejo bundi muri iyo myaka nyine ntabwo yatwitagaho nk'uko bikwiriye ariko nyine ndashima Imana ko yapfuye ubona bimaze nko kujya mu murongo nyine byarambabaje kuba yaragiye ntamweretse ibikorwa byanjye yapfuye amaze kureba ikiganiro nari maze iminsi nkoze kwa Sabe nyine nababajwe n'ukuntu nyine agiye atabonye indirimbo yanjye kandi uwo munsi ariwe twari kwisohoreraho byarambabaje cyane ubu ndakeka bari gushimishwa n'ibyo maze kugeraho birumvikana hanyuma shi uravuze uti yapfuye amaze kureba interview yanjye interview niyo yatumye mbese yamwafexe niko navuga bigatuma wenda byamugiraho ingaruka kuko nanjye narayibonye yari interview y'amarira ibabaje cyane ni ukubera iki wenda utekereza ko kuri uwo munsi akimara kwibona yahise yitahira oya ntago kuba yarayibonye ntago aricyo cyatumye ataha ahubwo nyine n'isaha ye yari yageze kandi abo bari kumwe ngewe ntago nari mpari nari ndi naha rero bo bambwiye ahubwo ko byamunejeje kuba nyine yarambonye akabona nyine hari aho ntangiye kugera nyine ndakeka ntago aricyo nyine cyamuteye gutuma bigenda gutyo birababaje ariko nta kundi no kwihangana mu buzima hanyuma ntabwo yari azi ko ufite iyo mpano yo kuririmba yari abizi ariko nyine ntabwo yari abizi cyane hanyuma urambwiye uti yari abizi ndetse hari ijambo wakoresheje uti ntabwo yatwitagaho ese ni cyo kintu cyamuzaga kubitaho kandi yari umubyeyi wanyu ndetse n'inshingano za buri mubyeyi ko yakita ku mwana we wabonaga biterwa n'iki icyo gihe kubera n'ubwana njye ntabwo nabyitagaho cyane gusa nyine numvaga mbabajwe no kuba nyine nakuze ntazi kwita umuntu mama yego mora ntazi kuvuga izina na papa ku buryo nabaga ndi no ku ishuri
nabona nk'umwana ari kumwe na se cyangwa na mama nakumva mwise mama ngahita njya ku ruhande nkarira kubera nyine agahinda ariko nyine ntago nabitekerezagaho cyane ngo numve gusa nyine yari afite abandi bana nabo nyine yabitagaho ariko nyine kuba taratwitayeho nyine Imana yabaye mu mwanya we kuki wese utamwitaga papa kandi ari umufite ntago nabonaga umwanya wo kuvugana nawe cyane kuko twahuraga kenshi nyine nta mwanya dufite wo kuganira ari ukumusohoza nkagenda gusa nyine ntago gusa buraga umwanya wo kuganira na papa wawe ntago twahuraga cyane yari yashatse undi mugore yari amufite mama yapfuye nyine basanzwe bahari hanyuma uwo mudamu we kuki wenda mutamaza gatese kuki utatwitaho kuko nekereza ko nimba umubyeyi w'abana yapfa ni inshingano z'umubyeyi kuba yari kubitaho nawe nubwo wenda atababye ariko yabanaga n'umubyeyi wanyu w'umugabo nagwa mu mama twabanaga kuko mama yapfuye n'ubundi afite abagore babiri yapfuye n'ubundi nyine bahari rero ntago twebwe twakomeje kugira umuryango wacu ku ruhande nawe nyine akagira niyo miryango ikabikwa uko nyine ukwayo bakibana akabareka mukibana kandi ahari birababaje hanyuma shi urabivuga kandi koko n'umuntu wese byamuriza cyangwa se byamubabaza ese rize ngaruka byakugize uracyari mutoya ufite ahazaza heza ariko urabona ko ibikomere ni byinshi nyine ingaruka ntago zabura kuko nyine nakuze kenshi nigira inama nta muntu nyine inama ni gake no muri icyo kigo cy'imfubyi ntago bafataga umwanya nyine ngo batwicaze nk'abana batugire kubera mwari benshi ariko nyine wowe ubwawe wamenyaga nyine uko wifata uko nyine ukugenza ubuzima bwawe ariko nyine ndashima imana njye nakuze ndi umwana ukunda gusenga nyine imana nayo mba hafi mbere umubyeyi mbere byose nta bakuru bawugira ndabagira ariko nyine muri icyo kigo cy'imfubyi twahabaga nk'umuryango ni gake cyane badusuraga kandi nyine ndakeka baragiraga nk'ipfunwe ryo kuza kunsura kubera ko ntabyo babaga bafite byo kunzanira nyine bikabatera nk'ikibazo ariko nyine nabo twabonanaga gake cyane n'abakuru bawe hanyuma kuba papa wawe atarakureze ese wowe ntiwumvaga byibuze ari igihe kimwe nk'umwana wamubwira ijambo cyose ukamubwira agahinda ufite ku mutima ariko ukavuga uti nta kundi reka nicecekere nakubwiye ngo ajya gupfa nyine aho twari dutangiye nko kugirana ubushuti ukuntu ntago nyine niba ari urupfu rwamugendagamo ntago mbizi gusa nyine ndabyibuka umunsi hari umunsi umwe yigeze kumbwira ngo arankunda nyine mbura icyo musubiza kubera kumva nyine ntacyo mfite cyo kuvuga ariko nyine ndashima imana ko yagiye basi yagaruye umutima bakuru babe bamufataga gute abavandimwe bawe cyane ko nabo babaye mu buzima bubi nawe urinda ujya kurererwa mu kigo cy'imfubyi kandi ufite umubyeyi ubukene bwose mwabubanamo nubwo yari afite undi mugore bakuru banjye bo barasa naho bari bafite imitima ikomeye ntacyo byari bibatwaye nyine kandi ntabwo namenyaga nyine uko babanye bo cyane ko ari muto hanyuma ni irihe jambo yakubwiye niyisaba ujya wibuka ukarira nubwo mutari mubanye neza wenda cyane ko uravuze uti ajya kwitaba imana twasaga n'abatangiye noneho kongera kugira ubushuti njyewe n'umubyeyi wanjye cyane ko atanabarize ijambo yambwiye nyine ni ukumbwira ko nkunda akagenda nyine ntanabimusubije kuko icyo gihe ndabyibuka nari mvuye gukora egiseta arambwira ngo nimunyureho nyine angurira amata uwo munsi nyine nibwo twicaye arambwira ngo arankunda sinagira n'icyo musubiza kubera icyo utamusubije byanciyeho nyine ntago cyo nibwo burakari bwose ntago njye nari naramurakariye kuko ndi umuntu utajya ubika inzika nyine ndi umuntu ukorera ikosa nyine bikambabaza ako kanya ariko bigashira rero numvaga nta nzika nari mufitiye nta n'umutima mubi nari mufitiye cyane ko nawe nubwo byari bimeze gutyo ndakeka nta mutima mubi yari amfitiye
nyine bishobora kuba nawe nyine byaragenze kurira kubera izindi mpamvu wenda nge ntanze ariko ndakeka nta rwango yari amfitiye muri we rero kuba yarapfuye yambwiye ko nkunda cyo kintu nyine cyambabaje kuba yaragiye ntamusubije nawe uragampanga nyine kuzayimusubiza ariko nyine ntabwo byakunze yo yirinze apfa utaramubwira ijambo ndagukunda komera ihangane no kuri birababaje ariko ihangana she ihangane sibyo kandi ukomere biteye agahinda kuba umwana yarira ndacyari muto ariko navuga ibi byose nibikomere abafite ababyeyi niyo yababana na mukase ariko age asubira inyuma yibuke byibuze abana bi komera ihangane nababajwe nyine no kuba yaragiye naye nusubije ariko nyine ntabwo byoroshye ihangane nakundi nyine imana irabizi ko mukunda ni ukuri byararangiye kandi nyine ubuzima bubi twabayemo kubera we ntabwo byo byitayeho kuko nyine ntacyo twigeze tuburana imana ni ukuri kuki ari we yakudaguhura nawe cyane kandi wenda hari babucura hari imfura ariko ukabona ni we mwana ari kwiyegereza yifuza guhura nawe ni ukubera iki iyo ubitekereje wubona ari nk'iyihe mpamvu njye nakundaga nyine ko ibyo yambwiraga nabyumvaga cyane kuko nyine yanamfataga nk'umwana ukunda gusenga yajyaga nyine twari dufite ukuntu tubanye byihariye nyine ntacyo njye nta mutima mubi nari mufitiye kubera ko nari mbizi nyine ko bibaho kandi ntago ari njye njyenyine wari ubayeho muri ubwo buzima nta nubwo nari uwa mbere nta nubwo nari ndi n'uwa nyuma gusa nyine njye ntacyo mushinje imbere y'imana yego ntago nubwo nyine tutabanye nyine ubwo wabona ari nabwo buzima imana iba yarateguriye umuntu ko azabamo hanyuma hari ikintu wakomojeho washi uratubwira uti papa wanjye yapfuye amaze kureba ikiganiro cyanjye ese wenda nta mwanya yajyagaho no kureba ibiganiro byawe cyane ariko uwo munsi apfa kuko amaze kureba ikiganiro cyawe wowe uba ubyumva gute uba wumva atari ikibazo wumva atari mbese atari agahinda nyine ndabyibuka umunsi yitaba imana nari twaragiye tugezeyo shangazi nyine bavukana nyine mbonye ararira cyane papa yapfuye amaze kureba ikiganiro cyanjye ngo kandi ubona yamushimishije rero ndashima imana ko yanagiye basi hari ibyo amaze kubona ntabwo mfite icyo nabivuga kirenze iki hanyuma hari benshi bari butekereza ati se icyo kiganiro ubuhamya umwana yatanze wenda nti byabaye intandaro y'uko bishobora kuba byarakomerekeje umubyeyi akibaza ukuntu umwana ari kuri social media ari kurira afite agahinda afite ibikomere wenda akiga akavuga ati nkanjye umubyeyi kubera iki abo babana ntigeze mbitaho njye uko bambwiye abo bari bari kumwe bambwiye ko yapfuye aneshejwe ahubwo n'icyo kiganiro nyine ntago bigeze bambwira ko yapfuye afite agahinda ko ari indirimbo zawe benshi bagiye bamenya umuntu bitashire ku ndirimbo ko ari umuhanzi uri gutangira kuzamuka ariko nanone hari ikintu byagusigiye cyangwa si somo nyine iteka ryose wambaye kiriya kiganiro bituma mukumbura nubwo ntari mpari kimwe n'indirimbo yanjye ya mbere yego nyine iyo nzi mbibonye nta yindi shusho inzama niyo ngiyo nyine yo kuba umunsi wo gusohoraho indirimbo yanjye ariho umubyeyi wanjye nari nsigaranye yagiye nyine bintera agahinda ariko nyine ndi umuhamya wo guhamya ko imana ari se w'imfubyi yego nubwo yagiye nyine yansigiye abandi babyeyi
Ntabwo natinya kubivuga nyine ko mfite abandi babyeyi bambera amaso. Yego. Nyine bamenyera ibyo nawe yakagombye kumenyera. Hanyuma y'isaha nabo babyeyi bazareba kino kiganiro cyawe. Agira icyo babwira ku mugano ati twabaye mu buzima bubi ariko uyu munsi byibuze hari abandi babyeyi bandeberera cyangwa se bari hahandi mu mwanya ababyeyi banjye bakagombye kubamo. Ni ndashimira cyane Emma Bosa Fine Record yambereye umubyeyi ndashimira cyane ndimbati nawe nyine umunsi papa apfa twari turi kumwe yo barambwira ngo humura nubwo agiye nyine tuzakubera ababyeyi ariko nyine ntacyo nigeze mbaburana ndabashimira cyane aho bari hose nyine bumve ko mbashimiye kandi n'Imana ijye ibakomereza mu buntu bwayo nyine sinifuza kubabura nk'uko nabuze abandi nukuri zakomeza ibaride hanyuma ibonye umuntu ari muri ari nk'umuntu uri muri social media ariko iyi saha akavuga uti nanjye uyu mwana namugira uwanjye yaba umukobwa wanjye nk'umuntu bita ndimbati wubumva ubyakira gute cyane ko tuba tuzi ko ari abantu b'ibyamamare cyangwa se abantu b'abastari rimwe na rimwe badapfa kwiyegereza abantu ariko ugasanga noneho yiyegereje umwana nkawe ndetse amugize nk'umukobwa we cyangwa se nk'umwana we mbishimira Imana cyane kuko ntago ari kubw'imbaraga zanjye nyine biri mu mugambi w'Imana yego ntacyo natanze cyatuma nyine umuntu andeba ntacyo muhaye akumva nyine agomba kumbera umubyeyi nyine ni Imana mbikesha Imana nyine yarakoze kuba yarabampaye indirimbo ya mbere yitwa gute yitwa Imana ishimwe Imana ishimwe kubera iki iyo ndirimbo wayihimbye hari igihe rimwe na rimwe umuntu ahimba indirimbo bitewe n'ibyo ari gucamo cyangwa se n'ibikomere ari kugenda ahura nabyo cyane ko bajya bavuga ngo umuhanzi ahanga n'ubundi bintu agenda abona mu buzima bwa buri munsi cyangwa se ibintu biri kumubaho ese hari ahantu bihuriye n'ubuzima bwawe iyo ndirimbo nayihimbye ndimo kugenda mu muhanda sinzi nyine ukuntu natekereje ubuzima bwanjye nari ndi njyenyine imvura irimo kugwa yego nyine numva indirimbo iraje gutyo nyine h'igitero kirimo ubuzima bwanjye urazi kuturirimbiraho si byo nta kibazo nyine numva ndeba nyine uburyo kinakuze ndi umwana w'imfubyi ariko nyine Imana ikambera umubyeyi nyine indirimbo izuko nguko hanyuma iyi saha abafantime bawe boyse ubuzima byibuze bwaje kuboneka babayeho nta kibazo cyangwa se n'ubundi nta hantu baragira cyangwa se ntibarabona uko bitabwaho oya nyine ubu ngubu uko biri ntago bimeze hambere babiri baranashatse nyine nta ndashimira musaza wanjye cyane na mukuru wanjye babayeho ababyeyi banjye batari bari kandi nyine ugeraho ufata umwanzuro wo kuba wakuba ku rugo rwawe hari aho zisize barumuna bawe rero ndabashimira cyane kuba twitayeho nuko bakitwitaho nyine Imana yarakoze buriya kugira ngo ubone umuvandimwe uba mu cyimbo cy'umubyeyi wawe ni gake cyane bibaho rero yaremeye akura nyine ari mu buzima buba ariko aravuga ngo ibyiza n'ibibi nzabibanamo n'abarumuna banjye rero ndabashimira cyane kuba baremeye nyine kutubera ababyeyi nabo ari abana ndabashimira cyane hanyuma uyu munsi hari abana muri mu kigero kimwe ariko ugasanga umwana afite ababyeyi ndetse bamukorera buri kimwe ariko akanga n'ubundi akitwara mu mico mibi reka mvuge ubusambanyi nihe nama wabagira cyane ko uru rugero rwiza kandi uyu munsi noneho ufite wakurebera nta babyeyi ufite ariko ugasanga abana bafite ababyeyi nibo bakora ibidakwiye niko navuga gira inama ubagira inama nabagira ni ukubyaza umusaruro ababyeyi bakabyaza umusaruro nyine ababyeyi babo kuko nyine
nyine nuko umuntu ntagajya hagaciro cyane umwana udafite umubyeyi ariko nyine iyo mubuze nibwo ne umeye neza nyine agaciro wari ufite wa mubyeyi wawe hari kandi ndakeka kuri isi nta muntu ushobora kugukunda nkuko umubyeyi wawe agukunda rero igihe wishoye muri izo ngeso zose ujye umenya ko nta muntu kuri isi uri kubabaza nk'umubyeyi wawe kandi buri umubyeyi wawe ahangayikishwa no kubona ubayeho neza inama nabagira nyine ni ukumvira ababyeyi kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo kumvira nyine biruta ibitambo nyine kumvira ababyeyi nicyo kintu cya mbere kandi nyine iyo bashye ababyeyi bawe nyine Imana iguha kurama niko ijambo ry'Imana ritubwira rero icyo nasaba abana bari muri izo ngeso ni uguca bugufi nyine bakubaha ababyeyi babo bakabagandukira yego hanyuma tugana ku musozo w'ikiganiro ashi nakubwira ngo ihangane kandi ukomere n'ibihe biba bitoroshye kubona uracyari mu myaka navuga ngo uracyakeneye urukundo rwa kibyeyi ariko uyu munsi ntabiriho watubwiye uti mfite indirimbo ebyiri hanyuma indirimbo ya mbere watubwiye uti Imana ishimwe ndashaka kuturirimbireho gatoya hanyuma natwe turumviraho ndumviraho n'umwana we mu kigero kimwe arumviraho ndetse n'abakuru barumva message mu ndirimbo yawe narendushye ndemerewe dimunzire sinzitane nagahinda mu mutima kari karandenze nareba hirya nareba hino nkabura wanabara yo birababaje ariko nakundi hanyuma iya kabiri yitwa gute yitwa yivugire yivugire yo zose n'izimana n'oro turirimbiraho gatoya hanyuma iyi saha sinziri babi dufite platform umuntu yazibonaho cyangwa se abakunzi bawe numvisha ufite n'ijwi ryiza cyane uzi kuririmba rwose ku mugani wawe ujye uririmbira Imana sibyo iya kabiri yitwa yivugire wivugire wivugire yego ubwo ni Imana ubuvuga arimba ntibishye ya uraturirimbiraho gatoya wamishe Mama baba yawe wamboi sango isuru kumungu fite murano mfano suye ubuhamya budashira kuririmba cyane kandi kuraje uzagera kure sibyo murakoze cyane hanyuma hari ahantu umuntu yabona indirimbo zawe yego uraza kwatubwira ndetse natwe turagushyigikira ushaka wana searchingamo wivugire by Asheru tuyibona yego cano nyine ibiri hindirimbo zanye ni Fine Music TV Fine Music TV yego ya nta kibazo uze kuduha ka link turagupiningira abantu bakomeze babone ubuhamya bwiza kandi koko n'ukuri ufitemo navuga ngo message nziza iburira abana ndetse n'abari mu gahinda bareke guheranwa n'agahinda nkubaza ngo ese nimero yawe nimba ugiye uyitanga wayitanga nta kibazo nayitanga nayitanga nyine abantu bamvugisha wakenera nyine kugira n'icyo mfasha yamfasha nta kibazo nimero twabonaho cyangwa se waba ushaka kumvugisha kuri WhatsApp mu buryo bwo kumfasha kumvugisha 078 39 71 6464 ni nimero ushobora kumbonaho iri no kuri WhatsApp yego no kuri bagushyigikire baguhe like subscribe kandi banayisharinge sibyo nenda za gushyigikira ngushyire link munsi y'ikiganiro cyacu ndagushimiye cyane rashikaye kamubwire ngo nabonye ukunda kwisekera Imana izajye gukomeza gusetse nubwo yego ibikomere ntibyabura ariko akenshi Imana ijye iba mu ruhande rwawe sibyo kandi ikomera uje unibuka gusenga nabonye ukunda no gusenga nabikunze cyane reka mbwire ngo Imana iguhe umugisha kandi ukomeze wamamaze ubutumwa bwiza bw'Imana murakoze cyane namwe Gasaro TV